Hello, so uyu munsi ari mu gitondo rero ndavuga ati reka mbatema aka vlog mbereke uburyo umunsi wanjye wo ku cyumweru ukunda kugenda. So nabyutse hano hari saa 11 ndabyuka ndavuga ati okay, ariko ubundi wabahereza video nkabereka ko ku munsi wanjye ku cyumweru biba byifashe. So kubyuka rero no kubyuka saa 11 buri munsi iyo mbishoboye. Kuko hari n'igihe byuka pe kuva mu buriro bikanga. So aho ngaho hari saa 11 mbyutse nuko nguko mbyuka. Hello. So this is my first YouTube vlog. So come on, subscribe, just subscribe to my YouTube channel and then na Annie. Yeah, so kwa natanzi nitwa Anne Marie cyangwa Anne. So nkora ama content atandukanye, especially on TikTok. So I decided to make a YouTube channel. So mushyigikire muri benshi. So abakozi zitandukanye harimo guteka, kwigisha ibintu bitandukanye, decoration, ibintu nk'ibyo ngibyo. So uyu munsi ku cyumweru, so stay with me. I'm going to vlog. So uyu munsi ngiye kwereka activities zanjye cyangwa my Sunday routine, kuko ku cyumweru mafite routine ihoraho. Kucyumweru no munsi nyine nta kazi kenshi kaba kari mu ntaki. So mafite routine ndakeka ihoraho. So stay with me. So subscribe to my YouTube channel. You are welcome. Thank you for subscribing. And I love you. So rero maze kubyuka ikintu nahise nkurikizaho nahise njya guteka icyayi. Nkunda nyine kunywa icyayi cyangwa ikintu gishyushye. Nge kwa ndavuga ngo unywa amazi ashyushye mu gitondo, nge njya nkoresha amajyani yo muri ayati and then nkakinywa nta sukari, hanyuma ahita njya gusasa. Ndangije gusasa nahise njya muri douche. Narakurikiyeho kujya koga. So iyi ni isabune nkoresha, kagasabune gahumura neza kandi nyine kagura amafaranga make. So nawe uzaga trying ka mu supermarket yose. So iyo ngiyo niyo skin care yanjye bitira. So nyuma yo kuva muri douche nahise nkurikizaho aya ni amayani nazo mbabwira, niyo tea masala nkoresha muri ayati. And then niyo nshyiramo akabari yo nkoresha ayinywa nyine mu gitondo nta sukari. Utabishoboye wagikoresha ubuki, ni nziza kaba gahumura neza. So try it.
ngaho rero nari maze koga, nari ngiye kwisiga no kwambara. Nyuma yaho nahise ngenda kunywa cya cyayi nyine nari nateguye, cyari kimaze nyine guhoramo gakeya. Ndakinywa, nagombaga kujya muri siporo mu gitondo. So hanga nari ndi kwitegura, ibyo ngibyo nibyo nari ngiye kujyana. Ese mfata bage nshyiramo akesime gatoya just in case. Ndangije nshyiramo n'amazi. Ibyo nagomba gutwara kubera ko nari mfite na tripod stand naho niho nayishyizemo. So nuko byari nyine nahise nibuka ko ndi bukenere akantu k'agasuka nashyizemo indimu ebyiri. Nuko byarangiye, nuko nasaga, nuko nari nambaye ngiye muri siporo. Don't mind about kuri iriya nda niyo ndi gukora kugira ngo ugende. So aho ngaho nari ndi mu nzira ngenda. Nari mageze rero class ya Rubik itaratangira. So mba ndaho nyine nibiri ku igare, mba ntimushyushye umubiri ntegereje ko dutangira. After nkomeza kugenda hanze, njya gufata amafoto. Ni ibyo ngibyo nyine nabaye nkora mu gihe class yari itaratangira. Ahangaha rero coach yarahageze, so class yari igiye gutangira. Twari tugiye gutangira, hano twari dutegereje nyine ko n'abandi bose baza nyine tukahita dutangira. Nuko nyine ngiye ku cyumweru biba bimeze. Niba utarakora subscribe to my YouTube channel. Mvuye muri siporo rero ibyo nibyo nafashe umuneke, umwembe na apple birimo na oats. Nibyo ngibyo nafashe. Nari mfite ahantu ngiye kujya, nari nshonje bantu banjye, nari nshonje. So nabanje ndarya, nari ngiye kujya, hari ikirori twari dufite mu cyaro wacu kivuko, iwabo na mama. Hari ikirori twari tugiye kujyamo, nuko nguko rero nabanje kurya, nyine ndavuga ati kanitegure biti ngenda.
nambara, so nari ngiye kwambara gutyo uko ndi kubereka. So nuko nguko rero kaka nari ngiye, sinari kugenda nambaye ikanzu pe, hari mu mikuku, nta modoka ngira ntaki, so nashaka kugenda nambaye ipantaro rero kugira nze kuva ndi safe. Nuko nguko nambaye, ndangije nshyiraho n'ikoti. Nuko nguko byari bimeze. Nuko inkweto ndende ariko nari naniwe cyane. Kubera umunaniro rero wari unyishe, byarangiye bampamagara ngo ngomba kuhagera hakiri kare, kandi nari naniwe numvaga ntari bunajyeyo, hita nywa kofi. So byarangiye n'imyenda rero nyihinduye, outfit byarangiye ibaye kuriya, nahinduye inkweto mpindura n'ikoti, just nibyo ngibyo numvaga nyine ngiye kwambara muri ako kanya, nibyo nahise numva bindimo. So nuko nguko byarangiye nambaye mpita ngenda. Aho ngaho nari mpageze rero, ngo twari turi mu kirori, nuko byari bimeze, nuko byari byifashe nyine. Abantu hano bari bishimye, bari kubyina, reka mbere ku buryo bari barimo barabyina. So ngo nangeze mu rugo rero, natashye bimeze gutyo, inkweto zari zavunitse. Tell me why. Nuko ngo byarangiye, nuko umunsi wanjye yarangiye. So thank you for watching. Bye, just subscribe to my YouTube channel.